Karabaga akazi ntabwo uyu munsi nakongera kubwira. Oya, ntabwo, reka, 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 ntibibaho. Nanjye ngiye gusigara negamira gaturuka hariya ukajwibura. Uyu munsi umpereza mbika simbuka. Kano tuzongera gukoreshereza umwaka wa kintu. Hagarara aho ngaho, zana iyo telefone vuba, zana iyo telefone vuba we. We nimumpe ibintu byanjye we, barabitwaye, barabitwaye, barabitwaye. Ceceka, ceceka. Umva nkubwire, uyu munsi ni karundura dukorera y'umwaka wose. Umva, turiya tumaze kubona mu kanya tutwongere, kuko navuye ngirya iyi ndiri ya Sekibi narayikabye, ahubwo igikapu tucyuzuze. Wabonye akazi. Amafaranga Uzagwamo. Gweke ninde undusha? Kadukora Yewe akazi. Sekibi. Kadukora akazi, ibindi Uzabaze byihorere. na Mutubu. Iyo ubuze akazi dukora kari ni ugukokora. Ariko se sha mwana, ngirya ubundi iyo ngiyo. Ibyo ufite byose shyiramo hano. Fata we murezi, fata boro, fata boro. Shyiramo hano ibyo ufite. Mwambabariye ko. Toka yukange we, yukange wa toka. Mundiri ya Sekibi, nasoni wowe. Ubundi utanga y'umutekano. Ndatanga. Ubu si uyatanga y'umutekano. Ubwo rero waje wicara ahangaha mu mitekano yacu. Ubundi Mu si ndiri ya ibintu, Sekibi Oya, n'ibikanzu uzana ibyo ufite. Oya, ariko. Urigagaza ndagushyiramo. Hano umuntu yanakwereka. Akajya mu mudugudu w'amahoro. Zana. Nguhikise, ntabwo ari icyanjye, ntabwo ari icyanjye. Nkuremo. Akira, akira. Mukuremo. Akira. Zana ibyo ufite byose. Zana hano cyangwa umuntu abanza. Byose nimutware nyine. Zana Gashaka n'utu kabitware. dusogisi. Kabijyane se. Ndadutwara. Kabijyane kano kagore, fatwa, fatwa. Gafite n'amahane. Fatwa. Tugende. Ki. Kopeta toka we, mondere y'abadayimoni urazana ibintu. Umva, cyakora akazi tukarimo neza. Umva. Tubanze. Umva, uyu munsi ndasohokera muri hoteli bazimye iki? Kada. Rasa. Nawe ndakume. Indiri yanjye ngomba kuyuzuza uyu munsi. Ariko uva wa kintu, uva wa kintu, jya winjiramo neza tutazasanga yagoswe ino ndiri. Ntawageramo. Ushobora gusanga yagoswe. Shyira hano boro tujya gushaka indi mizigo. Byahindutse. Ubu ninde wanditse ibi bintu wa kintu? Ikaze bashyitsi. Tugomba kumufata. Bahire. Ariko buretse reka tubanze dutsinde zino boro zacu. Ngo ni umunsi wa nyuma, ngo uyu munsi ngo tugahita ducaho. Aya ninde watinyuka Sekibi? Siga ibiri aho byanditse. Aha Sekibi. Ariko ino ndiri yacu. Sekibi turakoma. Kashyire hano bintu byose, ariko sha waba koko reba telefone zirimo hariya 10. Aka ngaka reka tukitwaze. Kicese, shyira hariya telefone, uritwaza telefone zirimo simukadi zawe. Ariko mwana, ko mba numva ushaka gutekega Sekibi gutya? Uramaze mani. Kandi cuwe. Uri Sekibi. Kandi Nanjye nkaba Sekibi. Cuwe wowe. Uko byumva. Nako kavuba. Sara. Nkubahe. Imana yakwirukanye mu ijuru utareba. Turagakoze. Umva shaka akazi ko turagakoze. Icyakane cyose. Ni cyose mwana. None rero twebwe nka Sekibi tubanze tujye muri hoteli bazindye iki, baze twitemo akantu. Umva, nibyo ariko. Urumva, turagaruka nyuma, urumva, tujye gusumbisha Tujye bo. gusumbisha bo. Okay. Urumva. Kwende. Twende mane, twerekere mane. Ariko muri bazindye iki habaye akabenzi. Konyine se na bimwe byose uko. Nigira n'akandi duhura nako karamba. Birara we, reka njya ndebe ibintu bibye, ariko bansanzemo noneho banyica. Na telefone. Cyakora hano ni mu nzu ya Sekibi, mbega barara. Ngiye kubibwira abayobozi. Numvise ko abayobozi bari hano bari kugenda baka amafaranga y'umutekano. Ngiye kwiruka ubu se, ariko reka nce hano. Byanga bikunde ndahura nabo. Wahagira bigenze bite? Ni ukuri urebye ibimbayeho, ni ukuvuga ngo hano hantu haba amabandi. Amabandi. Mwabyumvishije? Aha niho bita mu ndiri y'ibisambo. Mu ndiri ya Sekibi. Mu ndiri ya Sekibi. Mu ndiri ya Sekibi. Dore bisigaye bicumbitse hariya haruguru. Ahagana hano hafi. Hano haruguru, hano hafi. Birahari se? Barahari. Oya baragiye, ahubwo muze njye kubereka ahantu bari. Niko bimeze. Urabizi neza, amakuru urayizeye. Njyewe ninjiyemo mbona ibintu byose niho babishyize hariya haruguru. Niho babishyize? Babishyizeho. Okay, bamutekano. Ibyo kwishyuza umutekano tubaye tubihagarikiye aha, tubanze tujye kureba icyo kibazo kiri hano haruguru mu mudugudu. Yego? Tubanze tukirebe. Tugende twereke ukuntu Muze njye Reka tugende unatwereke. Abo bantu bose bazengereje abaturage, ndashaka utwereka aho hantu bita mu ndiri ya Sekibi. Aha niho bita mu ndiri ya Sekibi. Harimo ubwoko, ihene, nta kintu na kimwe kirimo. Turabona ko harimo n'ibikapu. Ibintu by'abaturage byose naha byashiriye. Yego. Mutekano, genda ujye kureba muri randiri ya Sekibi ukuntu bimeze. None basangamo utubwire. Reka nze nkwereke. Mudugudu. Bimeze bite? Yewe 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 yewe. Bigenze bite? Niba ari mu ndiri ya Sekibi, niba ari mu ndira yo y'ikuzimu, ari ihene, ari inkoko, ari ibikapu, dore birunzemo hano. Ariko bo ntabarimo. Ntabarimo. Ibo ntabarimo. Wacekinze waribye niba ntabarimo. Ntabarimo. Nabungurutse hose. Sawa. Ahubwo nagiye nitonze kugira ngo ncunge bitaza kuncakiriramo. Ibyo bintu byihoreye, turabikorera raporo, abantu bagomba gukorerwa operation. Yewe yewe. Aha niba ari mu ndiri ya Sekibi turayisenya. Biri kumvikana? Mbega ahantu. Sawa, reka nanjye kubitangira raporo mu nzego zo hejuru. Muze twigende. Muturage utuye hano, nuramuka ubabonye ndaje nguhe nimero zanjye. Uze guhita umpamagara, nawe ngiye gutanga raporo, duhite tuza dusenye indiri ya Sekibi. Birumvikana? Sawa. Bamutekano, twigendere muri gahunda zacu. Yewe yewe yewe. Ibi ngibi aba ngaba turabafata. Njyewe Sekibi rwose uyu munsi twanyweye inzoga cyane, inzoga tubaho neza. Sigaho sigaho sigaho. Ubundi twanyweye inzoga cyane, inzoga. Nakubwiye nakubwiye. Iyi ni zobya. Twatashe. Iyi ni zobya. Twatashe. Boro zanjye nizere ko zihari. Boro zacu zirahari. Nta muntu ujya umenyera mu ndiri. Iyi ni Sekibi. Iyi ni zobya. Haguruka. Taye. Zamuka. Zamuka. Iyi ni zobya. Iyi ni zobya. Iyi ni zobya. Twagezeyo. Hariya. Iyi ni zobya. Iyi ni zobya. Twahageze. Hano. Hano. Twageze hano. Ni hano. Aha bagezemo ndababonye, reka nze mpamagare mudugudu. Hano ba bantu nibwo bakihagera aka kanya, ahubwo mutebuke batarasubirayo. Mwihute kabisa. We, bite byanyu mwe? Bite byanyu? Muri bande? Mwebwe aha muhakoramo iki?